Ndakubwiye ngo uzuza amafaranga. Usijali. Kugira ngo twumvikane neza, uzuza amafaranga. Hari ikindi mubwira? Ibyawe ubundi we. Ibyo ari kukubwira, uzuza amafaranga. Ibyawe. Abagera ndekure, tuza. Ndashaka igihanga Tuza, cyane. tuza. Ndashaka igihanga cyane. Uriya mukobwa ntabwo nakwiye ngo ntabwo bishoboka, ntabwo agaragara. Kudashoboka ukambwira amafaranga. Ntabwo agaragara, uzuza amafaranga. Uzuza amafaranga. Uzuza amafaranga, turebe ukuntu tubigenza. Ukomeza kunteza iseseme. Ni izihe nzira ushobora Tuza. gucamo? Tuza, ndakubwira. Urumva ari izihe nzira wacamo? Ese ubu ndakubwira umfashe, tuza. Ndakumva. Tuza. We mbwira. Yabanza urekure. Cya mbere cyo nta mafaranga mfite. Ngabanza tuze Izindi wuzuze nzira- amafaranga. Urumva ufite izindi nzira ugomba gucamo? Oya, banza utuze. Ntabwo ugaruka umbwira ko ugiye gufata umuntu shyira ukamubura. agapira hasi utuze, siko bimeze, kuko ibisigaye nibyo byoroshye. Tuze. Ubundi bite? Ngazuza amafaranga. Iryo jambo ndashaka ko rikuvamo. Ndakubwiye ngo uzuze amafaranga. Iryo jambo Cyangwa se ushaka undi muntu uha akazi, siko Reba bimeze? ibindi bintu umbwira. Shaka undi muntu uha akazi rero. Urumva Shaka undi muntu bitagikunze. uha akazi. Okay, nicyo nashakaga kumenya, sibyo? Ngaho uzuza amafaranga. Ubu tuvugane. Uzuza Ntabwo amafaranga. mpa amafaranga yanjye. Amafaranga azarava. Igice naguhaye. Agomba gusubira, biriya yarakubeshyaga. Madange, ubu ngubu rwose byancanze, numvaga nihebye rwose. Ndavuga ndeka nze kwa madane basi mubwire uko byagenze, ndebe ko hari icyo yamfasha, ariko ubwo mpumurije wenda reka ntuze. Oya Beti, urabizi ko kurira, yego ndabyumva, ntiwabura kutara kubera ibibazo wahuye nabyo, ari ubwa mbere kubayeho, ariko mfasha wihangane, wowe ubwawe utuze, wowe gusa senga Imana. Nzi ko ugomba kumubona kandi agomba kugira iki kugaruka atari wowe umuzanye. Bagerageje rwose kabisa, ye ndebera, ndebera ye. Ariko so sinakubwiraga, ariko sinakubwiraga, ntabwo nakubwiraga, tubone ibirasa bisa mu nzira. Ni wowe wangira gutya koko? Ntabwo njye ntabwo kunde uvuze nde? Ari kuvuga iki? Maramaramo umwuka, ariko yari yagize ngo akamazemo n'umwuka, none karacyari. Reba, reba. Nari nakubwiye, ceceka ngaho. Mbabariye ko. Ceceka. Imbabazi, imbabazi ziba hehe? Reba hano. Ntabwo naguteguje, ntabwo nari nakubwiye, nari nakubwiye ngo ugende, ntabwo ujya ukina nanjye. Cyane, najya kwa muganga. Uri kunyumva? Ubu kwa muganga, kwa muganga ugiye kumara iki? Ubu ngubu urareba ukabona ko ari umuntu ufite umwanya wo kujya kumujyana kwa muganga, cyangwa ashaka gupfa ukava ku isi? Uri kunyumva? Reba. Nari nakubwiye ko nta muntu ugikinisha. Ceceka, ukora ibi ngibi, ukora ibi ngibi, ukora ibi ngibi, ukora ibi ngibi. Tuza. Nari nakubwiye ko nta muntu ukina nanjye ukagira ngo ni imikino. Hi, umva musore, ndanakongera ndaguha nanjye. Wakoze. Koramo rwose, koramo mbereze. Ego ma kanseri, subiza, tereka ngo tuvugane aho ngaho, kanseri. Diya. Oya, wimbwira ngo mama Diya uje. Suhuza. Kanseri, uje gukora iki hano? Subira, subira. Mfite agahinda Ikitangira. ikimwaro. Subira, subira. Mbabarira, ndakwinginze. Ni iki kikuzanye? Mama Kanseri? Diya, reka unyemerere tuganire. Njye nawe nganire nawe, ahubwo mbare gatatu wasohotse. Mama Diya, Imana ivugiyemo. Ikuvugiramo iki? Maze igihe Kanseri, ntasinzira. wowe Imana ikuvugiramo? Ibintu nakoze ndabizi. Tuvugane gatatu wasohotse wagiye. Umva Kanseri, Mama Diya. urabizi, Ibintu urabizi. ndakwinginze, Oya, haguruka. ndakwinginze. Haguruka. Mama Diya, Haguruka, haguruka, haguruka. Mfite ipfunwe n'ikimwaro. Ry'iki? Umuryango wanjye narahemutse, ndabizi. Kanseri, niwowe watinyuka kugaruka ahangaha? None se uzi uburyo mbayeho? Singisinzira. Genda. Mana yanjye koko, Mana, senga ko nzi ko nsenga ukanyumva. Kanseri, dutumye aza hano gukora iki koko? Mama Diya, tuza, tuza, umbabarire, ndakwinginze. Nanjye nkubwiye ko ntariho neza, kuba narabuze umuryango kubera ibintu nakoze. Nje kugusaba imbabazi Kasiri, wowe? mu buryo bwose bushoboka, kandi ndakwinginze unyemerere, sibyo? Nkwemerera kugira ngo bigere gute? Umpe Kanseri. imbabazi, dusubirane nk'uko twari tumeze mbere rwose. Kanseri, warambabaje bihagije igihe. Ndabyemera. Ubi imbabazi koko, Kanseri? Ndabizi Naziguha pe. ziturutse he koko? Umva, ufatanye n'Imana yawe usenga umpe imbabazi. Kanseri. Unyimye imbabazi. Sinajya nteko. Kasire, injira ni karibu, injira ni karibu, uvuga ibyo uvuga, umvira aha. Si imbabazi ushaka, ni imbabazi cyane, ni imbabazi. Ni karibu, ngahakira iki gikapu, zana ngufashe. Ni karibu, ngwino umbwire ibyo umbwira, uce aho ugenda. Nta kibazo, nzi yuko uri buzime pe. Ni karibu. Ngiye byancanze ubuse mujyane ko nkubwiruka ukantunga kubona twamubuze twamubuze n'ahantu hose ntawe tubonye, no ku mavuriro tuvuyeyo, no ku masitasiyo ya gereza ngo tube ko bamufunze twamubuze. Mama Dia, urabona uyu muntu turi bumukorere ko aricyo nkubwira. Kuri sitasiyo se aho twavuye hose ntabwo turagerayo, iyo ahari ntabwo turagerayo. Ahubwo tutari twagerayo, aho tuvuye hose twakagombye kumubona, no kwa muganga ntarwaye ngo turamubona. Kuko kureba twagenze tukaba twarushye tukaba twahize, hano hose batubwira ko uwo muntu batamubonye, uragiye ngo dukore iki? Beti rero urabona hariya kuri polisi tuvuye ntawe tubonye, ahantu dushigaje kujya ni ahantu hamwe kuri polisi. Hano hano abantu bari no mu muhanda bari no gusa baba bavuga nyine, ntabwo wabahagarika kuko hano ni mu muhanda. Ariko mu Madiya ni ukuri kw'Imana biteye ngewe rwose. Nanjye rero Beti, buriya kuriya nakwihanganishaga nkubwira ngo araza ngo ari kuriya mugore, yewe numvaga ko ari byo, none urabona ko ibi ni ibintu birenze. Ese mu Madiya nanone hari ikintu n'abankeka, cyangwa uriya mukobwa yaba yaramugiriye nabi kubera ko yamwirukanye. Kanseri, ngahi injira wicare, injira wicare umbwire ibyo ushaka kumbwira, gira vuba. Yego mama Diane, gira vuba rwose, dore ngibi ibintu byawe. Mama Diane rero ibi bintu bibi, hano harimo utwenda tw'abana, hano harimo ifu y'igikoma, nyine utuntu tw'udukoresho wakenera mu rugo, kandi urabizi pe. Ariko kasi ikintu kingenza ni ukugusaba imbabazi. Ariko kasi narahombye amadobura atarangwa amafu y'ibikomurazane. Kasi urankunze koko, nahombye umuryango. Mama Dia, kuki udashobora kunyumva? Ntabwo byari birurutse ariko nigenda bizi, kandi ni nacyo kinzanye, sibyo? Nicyo kintu kinzanye koko. Ibintu nzi byose byabaye uko nzi byagenze, nanjye ndabitekereza nkabura amahoro, aricyo gituma numvaga ngomba kuza hano nkabonana nawe mama Dia rwose pe. Kandi ntabwo mbyumva. Nkora iki se kugira ngo byumve bazi? Kasire, njyewe bikurikije ukuntu twabanaga, bigakurikiza ibibazo byose byabaye n'uburyo byagenze. Kasire, njye sinzi inzira ikuzanye hano, sinzi ari iyihe. Ndashaka ko rero uwo mubano wongera ukagaruka hagati yanjye, wongera nkabana neza njye nawe. Mana umva, Imana ibikore. Mama Dia rwose pe, bitekerezeho, nicyo kintu kinkuyaho. Hano ngo harimo iki? Harimo ifu. Egoko, harimo ifu rwose mama Dia. Erega simbanga nisi, ariko ubu nakaraga. None se iyo uza kunsaba imbabazi niba wari wabigambiriye, ibi ngibi ubyikoreye bijyana iyo ubyikoreye. Ese abana ntibakeneye kunywa? Abana se mfite bangahe? Ntabwo ari cyusa wenyine. Bitwaye iki se? Diane se ko ari umuntu mukuru ni ngombwa kubizana? Oya ntacyo mama Dia. Mama Diane rwo ubu naza mu rugo gusa nta kintu mfite n'amaboko masa koko. Ako kasi ubu ntabwo ushaka kungerageza koko. Uko si ukungerageza? Oya. Oya ni ukungerageza. Oya, ntabwo atinyuka kumugirira nabi kubera afite inda yiwe ni umugabo wiwe, ariko ntabwo yamugirira nabi rwose. Mba numva mfite igihunga. Oya, ntibamwishe. Oya, ntabwo bamwishe. Se none se mu bitaro twarebye, mu bitaro biri hafi yacu twarebye kuri ziriya gereza ebyiri zose tuvuyeho. Mama Dia arambwira ko ari hejuru. Dushigaje kujya kurimo, tugomba kujya kureba nawe tukareba nitumubura. Beti turicara dutegereze Imana yo mu ijuru, tujye gutanga ikirego rero. Umva ntega amatwi nyine, twebwe nitugere tugasanga ntawe uhari, tuhita dutanga ikirego, twebwe ko twabuze umuntu, twabwire uburyo byagenze n'igihe yagendeye n'itariki n'umunsi. Kuko twebwe nta kintu twakora, turagenda twicare dutuze dusenge Imana, agahinda katwice, igihe nikigera yaba akiriho tuzabona aje. Niba atariho yarapfuye kandi ubwo Ibi ni iki bigenda bibaho? Beti. Ubu ngiye kongera ubu ngiye kubyara koko uriya mugabo adahari. Wakwihanganye Beti, wambabariye koko. Ntabwo ujya ubona ibibazo mba musomba hafi se wonsura. Ntabwo wabonye uburyo ndwarira mu nzu njyenyine n'uruhinja. Papa Cyusa yaransize, ntabwo ariwe wanzaniraga ibyo kurya. Ihangane humura, nanjye nzakuba hafi. Azaza jye nizeye Imana, nsenga ko igomba gukora imirimo n'ibitangaza akaza kandi uzabibona. Beti uzabibona kandi uzambwira uti mama Diane wambwiraga ko kuri ngo nicane nshikame, azaza. Njyewe mfite icyizere gishoboka cyose y'uko uriya mugabo wawe agomba kuza kandi uzabyara ahari. Niyo wabyara adahari ubwo tuzabyakira, ariko icyo nzi cyo ni uko ndumva umutima wanjye urakomeye pe. Mama Diane, cyakora ni ikibazo. Mama Diane, ni ikibazo ngewe rwose biba byancanze. Oya byakurenze ndabizi Beti, byakurenze ndabizi. Ese ubaye Nanjye ari jye byandenga, ariko tuza komera ushikame pe. Ntabwo ari ukukugerageza mama Diane, nakubwiye ngo maze igihe umutima undya, nareba ibintu byose nagukoreye n'uburyo mbayeho nkumva nanjye umutima urancira urubanza. Numvaga rero bibaye byiza ushobora gufatanya n'Imana usenga ukambabarira. Urabizi ko nsenga Imana se? Ndabizi kuko warabyihanganiye, sibyo? Imana yanjye Ibintu byose, ibintu byose mubone ko nyikorera. Muri make nagucishijemo, Imana yakubaye hafi. Nagira ngo rero umbabarire. Nawe se wemeye gufata umwanzuro wo gusenga basi? Umva, ubu urimo urasenga uko bwije nuko bukeye, ariyo mpamvu umutima ucira urubanza kuza mu maso yawe, ahubwo kuba umpaye karibu mama Dia, Imana ihabwe icyubahiro. Ubwo yizera kandi udashobora kunyakira Imana he. Ariko Mana ushimwe pe, ndashaka ko twongera tukaba umwe mama Dia, ubyumve nk'ukuri. Kansire. Kandi ugomba no kumbwirira Diane buri kimwe cyose jewe ko naganiriye nawe, mukongera mukaba umuryango wanjye nkuko byari bimeze mbere rwose. Mama Dia urabyumva ute koko? Kandi umbabare umpe igisubizo cyiza. Erega nje hano mbabaye. Niba wafashe umwanzuro ukabona ko Imana asenga ari Imana kandi nawe ukaba waremeye kuyikurikirana, siko mbwiye? Ndabizi. Uko usenga wayikurikiye. Genzi ko Imana asenga igihe cyose itagomba kumba, igomba kujya imba hafi. Iyi n'imirimo ikora n'ibitangaza ikora ntabwo ishobora kubireka, ahubwo irakataje. Niba rero nawe waremeye gusenga, ni ukuri ndakubabariye Kasire, ndakubabariye, sibyo? Nguhaye imbabazi, sibyo? Nguhaye imbabazi Kasire, nawe usenga Imana. Nzi ko Imana yanjye ihari, sibyo? Nguhaye imbabazi kuba watekereje kuza kunsaba imbabazi, ubikwe ari wowe wizanye ntawe ubikubwiye. Genda ziguhaye. Icyo nzi cyo nuko urugendo ndi mu ndu ukomeje kandi ngomba gusenga Imana ikakomeza ikangirira neza. Urumva? Mama Dia nukuri urakoze pe, urakoze cyane. Kasi ndaziguhaye. Rero nukubibika. Reka mbibike nta kibazo, sibyo? Yego. Bibike rwose. Rwanda urugamba ushikamye Beti, kuba uri mu rugamba ntabwo bivuga kureba hirya no hino, wareba hirya wareba hino, nta kintu byatanga igihe urugamba rutararangira, nta kintu byamara. We shikama usenge. Mama reka mbere cyari Imana nyine nakundi, nta nase mbigenze gute nyine ko ntacyo nakora, nta kintu Imana reka nyine mbere cyari Imana niyo ifite ikizakora, nuko Imana niyo ifite iki umwanzuro wa nyuma ku buzima bwe cyangwa bwawe. Ariko muri icyo gihe kitaragera ushobora kugomba kurwana nabyo, ukazurungutana nabyo, ukaba uri kuvunika kandi bitari buhite bisozwa. Ariko umunsi Imana yavivuye byose bizahita bikunda. Reka tuzamuke tujye kureba ko tumubona basi kuri sitasiyo iriya yindi isigaye naho tugomba kugera. Nta kindi kintu twakora kuko bibaye ngo nta kindi twakora rwose. Ariko nawe uri kumva ko ugomba kwiyakira. Mama ngomba kwiyakira nyine kuko se ntiyakire n'ubundi ko ntaza ahantu ari byazageza gute, ntazahora mu gahinda ngewe. Agahinda ntabwo kabura. Ntawe ngomba kwiyakira nta kibazo. Ugomba kwiyakira ugatuza. Gusa icyo ugomba gukora ni ukujya usenga ugiye kuryama, wabyuka ugasenga. Ariko ngewe mfite umutima ukomeye, ndi kumva uriya mugabo azaza afite ahantu ari Beti. Ariko tuzamuke turebe uko tugenda kumubwira ibibazo. Ntega amatwi Beti, urabizi ko nkuba hafi, ni wowe inshuti ngira. Nta n'undi muntu njye ngira ungeraho. Ukungira inama cyane ukubyumva nawe ukomera ushikame. Madiya ngomba kubikora kuko ntabikoze se ubundi urabizi ko ntindabikora. nsenga, urabizi ko Imana ijya inyumva. Ngomba gusenga Imana ikagira icyo ikora kuri uriya mugabo kandi byose bigahinduka neza, sibyo? Ni ukuri pe, urahangayitse kandi nanjye ndahangayitse. Madiya ko nzi ko marayika ajya kubonekera, basi wambarije marayika ahantu, kuko marayika erega aba areba ahantu hose mu Madiya. Marayika rero ntabwo ari jya umubaza, ahubwo marayika niwe usanga akambwira uko bimeze. Ntabwo ngiye kumubaza, ntabwo naburyo uburyo mubaza. Ugenda asenga, marayika nawe ari ngombwa kuzambonekera akambwira, azambwira, ariko natanambwira mfite icyizere gishoboka ko umugabo wawe ariho kandi ari aho pe. Madiya reka tubyizere nyine, se dukora iki? Basi tujye kureba ko turi bumubone ruguru iriya, se tutamubonye kuri bwo sitasiyo nitutamubona Madiya, yewe rwose ndumva nacitse ni n'intege. hamwe dusigaje. Ndabyumva gucika intege, urahangayitse, ariko jyewe ubwanjye ngomba kugufasha mu bishoboka byose, yaba ahari yaba adahari nzakuba hafi. Aha mama Diya, ni kwiragiza Imana gusa, ndumva nta n'ikintu twakora rwose. Reka tugende. Kasiri, urakoze rero kuba uze kunsaba imbabazi ukaba unzaniye ibintu nabibonye. Gusa nawe ukomeze usenge pe. Ndabizi. Niba warinjiye mu nzira y'Imana, iyo winjiye mu nzira y'Imana ntabwo igutetereza. Niba nabwo warayigiyemo udigadiga uvamo, ahubwo uzabona ibibazo birenzeho. Umwete ndashaka kugenda gusa urakoze cyane, sibyo? Yego. Urakoze pe, nta kutagize, kandi rwose warakoze no kwihanganira ibyo nagucishije. Ngiye kwihangana n'ukwanjye, ariko kanseri ndabimenyereye, ahubwo wowe inzira iyo nahisemo ndizera ko ari nziza. Intambwe wateye yo kwinjira mu Mana ugasenga ukayikorera, ukaba wahisemo kuza hano, ubikora ubikunze kuko jyewe Imana ndi kumwe nayo, aho imfatiye nawe ngaho reka nguherekeze. Ngeze hano gatoya, ni ukuri urakoze kumpa imbabazi pe Mana we. Yewe bigoryi biragwira koko, ariko buriya mama Diane uretse ubwonko buke buriya aratekereza, aranyikiza ibyo mvuga byose ngo Imana ndamushyikiriye, ahubwo buretse burasa azacikira hehe ngo ndamusaba imbabazi? Ubundi se namugize gute? Namukoreye iki se ahubwo? Cyangwa afite amabyi mu mutwe, siko nta soni agira? Imbabazi, imbabazi, imbabazi ziki? Ndaje nkwice neza, nkukuramo urwara, nkura iryinyo, umva nuncika uzamenye ko ntari kasirida, kiriya kirobo gusa. Kukwica we biroroshye, ubu ngiye kukwiyegurira buri kamwe kose, ubundi ntemeze neza.